The photography ni inkuru ivuga ku mugore Christine wakundaga akazi ke kurusha abamukunda ndetse n'abakunda. Ibi byamuviriyemo kuba kuri umukunzi we, kuko umukunzi we Isaac yaje gushaka undi mukobwa nyuma yo kuburana na Christine. Nyuma gutandukana kwabo bombi, Christine yasanze yarasamye inda ya Isaac, aza no kumubyarira umwana, ndetse umwana nawe May aza kumenya se nyuma mama we amaze gupfa yishwe na kanseri. Buriya kubera byinshi bikurikirana mu muryango, May mukobwa wa Christine byari bigiye kuba nka nyina, aho yaje gukunda n'umusore ariko bikaba ngombwa ko nawe ajya gukora kure ye. Ariko May abona ko uwo musore uko byangena kose ibyo bitabuza gukomeza umubano wabo. Uyu Christine mu kiganiro cye atarapfa yavuze ko yakundaga akazi ke, nyuma ndetse avuga ko yishimira kuba ari umubyeyi. Yifuzaga ngo yaza kuba mwiza mu gukunda nk'uko yari mwiza mu kazi ke. Yifuzaga kuba ataragiye asiga bakunda inyuma inshuro nyinshi nk'uko yagiye abikora. Inkuru yacu itangiraho umusore Michael wari umunyamakuru asura Isaac wigeze kuba umukunzi wa Christine. Aya habonye amafoto ya Christina ndetse yumva ashatse kumumenyaho byinshi. Yabwiye umusore bakorana ko yaza gushaka amakuru ahagije kuri Christine, dore ko n'ubundi Isaac ubwo baganiraga hari byinshi yari amaze kumubwira. Michael yaje kumenya amakuru ko afite umukobwa wa muri New York. May mukobwa wa Christine yabwiwe ko nyina yamusigiye ubutumwa ndetse no kurangirwaho buri, dore ko aramaze igihe gito Christine avuye mu buzima. Agezeyo yasanzeyo amabaruwa abiri, iye ndetse n'iya se. Uyu mukobwa yakuze atazi se ndetse atarabwiwe amakuru ye. Iyo baruwa hari huzuyemo byinshi atamenye kuri nyina ndetse na se. Mu ibaruwa nyina yatangiye amubwira ko kanseri yari imaze gukwira umubiri we wose, ndetse amwandikiye kugira ngo amubwire amabara yose yagiye akora. Urebye byasaga nk'aho yamusabaga imbabazi, amusaba ko adakwiye kumucira urubanza ku byagiye bimubaho ndetse ntamuganirize nk'umwana we. Mu ibaruwa ye yagize ati, rimwe na rimwe umutima ushobora kuzuramo urukundo bikamera nk'ikintu kiremereye mu gatuza, nk'ibihe byakunda kugenda, uko niko niyumvaga ndi kumwe na we. Byasaga nk'aho ari umukunzi we arimo amuganirira ndetse akaba na se wa May. Ubwo umunyamakuru Michael nawe yari mu nzira ajya kumureba ngo bagire ibyo baganiraho. Barahuye bagira bimwe baganiraho bike, ubona barahuje ndetse bemeranya ko bagomba guhuza bakaganira byinshi. May yakomeje gusoma ibaruwa nyina mukomereza uburyo yari ameranye n'umukunzi we. Mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kane, Christina avuga ukuntu yari yasohokanye n'umukunzi we, gusa hari ibyo batumvikanaga kubera umukobwa akundaga cyane Isaac. Christine yakundaga Isaac cyane nubwo nyina atabyumvaga, amubwira ko ari umukene ntacyo afite, ariko Christine ntabyumve. May nawe yaje gukomeza kumenyana na Michael, ukabona ko bafite byinshi bahuriraho kandi byinshi bahuza. Bakomeje kuba inshuti bakaganira, bagasohoka byinshi bituma bagenda bamenyana. Batangiye kugenda baganira iby'imibano bagiye bagirana n'abakunzi babo. Ubwo niko Michael yabwiye May ko yakundaga n'umugore umuruta cyane, ariko May we yatandukanye n'uwe nyuma yo gupropoza undi ngo babane. Byasaga nk'aho bahuye bose bakinanye, kuko nta n'umwe wari ufite umukunzi. Bombi batangiye kwishimana, bakabwira abahanzi bakunda, ubona basa nk'aho bagirana impaka, ariko biganisha ku kumenyana no kwisanzuranaho. Umunsi umwe Michael bararanywe kwa May, haje kuvuzwa amaramu nk'ahabaye ikibazo, niko kumujyana ku muvandimwe we ngo ariho barara. Mukuru we yishimiye kumubona n'umukobwa nubwo hari hashize igihe gito ashwanye n'undi bari kumwe. Michael ariko nubwo byinshi hagati ye na May byari bimaze gufata indi ntera, yari yarasabye akazi muri London kandi abona ko bikwiye kujyayo. Maze kubibwira May, wabonaga ko hari igihindutse kuko byasaga nk'aho yatangiye gukunda Michael.
tugarutse kuri Christina ubwo yarafitanye gahunda na Isaac n'inshuti zabo yo gusohoka nyina wabonaga atabyishimiye ubona nyina yakomeje kumwangira ko akomeza kwimenyereza no gukurana na Isaac ariko ntabyumve nyina yaje kumusaba ko yashaka inzu ye azajya yibanamo ko adakeneye kubana nawe kandi akuze ubwo barasohotse Isaac na Christine Isaac yari afite gahunda yo gusaba kumusaba kubana ariko abimukojeje yumva ntafite gahunda yabyo Christine yakomeje guhakana Isaac ko atiteguye gushaka maze niko kumusaba ko ahubwo bajyana muri New York ubwo ariko na Isaac amuhakanira ko atajyayo ntibyamaze igihe kuko Christine bitewe n'uko yakundaga gufotora kandi ashaka kubikora muri New York yafashe inzira arigendera asiga Isaac agezeyo nyuma y'amezi atatu yahise abona akazi gusa nyuma ntibyagenze neza kuko yahise abwirwa inkuru ko nyina yapfuye yagiye gushyingura maze inshuti y'amagara imubwira ko Isaac shiriwe yashatse yaratunguwe cyane bikomeye kuko nyuma yaho yaje no kumenya ko atwite ndetse ageraho aranabyara umwana amaze gukura yaje ahantu mbere yabaga atarajya muri New York maze niko guhahurira na Isaac wabonaga urukundo rwa bombi rugihari nubwo bari baraburanye Isaac agashaka yarabaherekeje abageza kuri bisi ariko ukabona kuko hari byinshi bakicaye bakaganira ariko bose bakinangira Christine nawe umutima wari uremereye ariko kuvuga barinze batandukana ntacyo amubwiye I wish I had put as much courage into being your mother as I was able to put in my work. May amaze gusoma iyo baruwa yasigiwe na nyina. Yese yibuka ko hari indi akwiye gushyira umugabo witwa Isaac. Akigerayo kuko yari azi adresse yose. Inkuru ya mbere Isaac yamenyeshejwe nuko Christine yapfuye. Ubona ko ahindutse kuko nubwo baherukanaga kera ariko urukundo ntirwiburira. Ubwo May niko kumuhereza ibaruwa yasigiwe. Kuri May byari byishimo kuko mu ibaruwa ye yari yabwiwe ko Isaac ari se. Kumubona rero byari byishimo kuri we kuko mu myaka yose yari amaze atigeze abwirwa ibijyanye na se cyangwa byibura ngo babonane. Ubwo yamuhaye iyo baruwa ahamara n'iminsi ari kumwe na papa we babanye ariko baganira avuga cyane kuri Christine. Michael aho yasabye akazi muri New York byarangiye ahagahawe. May yamuhamagara ntamwitabe cyangwa amusubiza ubutumwa yabaga yamuhaye kuko yumvaga adashaka gukomeza gukururana nawe kandi azi ko agiye kumusiga nyuma baje guhurira kwa Isaac ubwo Mike yari agiye kureba Isaac ngo baganire aha Mike yabwiye May ko akazi yasabye bakamuhaye ari hafi kujya muri New York May yumvise atunguwe bari bamaze kubona ko bakundana May amubwira ko nubwo bagirana umubano umwe ari kure y'undi bitashoboka byabavuna Mike yamubwiye ko nta kibazo ibintu bizagenda neza ko bazajya barushaho gusura no kuvugana kenshi May we ntiyabyumvaga neza May yari maganya na Isaac yamubwiye ko ibyari biri muri iyo baruwa yasigiwe na Christine yibandaga hanini ku gusaba imbabazi kuri byinshi atamubwiye bijyanye n'umukobwa we May yumvaga impamvu ashobora kuba yarabikoze ariko agira ngo arengere urugo rwe n'umugore wundi babanaga May nubwo Michael yari yaragiye kure ye yabonye ko akwiye gushaka uburyo bajya babonana muri konseri y'umuhanzi Kendrick wakundwaga na Michael cyane May yamushakiye itike ngo bazahurire byibura mubone bamaze kubonana yambwiye ko atitaye aho arimo akorera ko akwiye kujya mubona uko yumva bishatse kuba ari kure ye ntacyo bivuze May ndetse na Michael byari byishimo kuba bose bari bahuje kukuba aho bari bitabuza gusigasira urukundo rwabo